turabasuje mwese abakurikiye Family Magazine uyu numwanya w'ikiganiro umuryango mwiza. Ubu noneho tugiye kuganira n'abatumirwa badasanzwe n'umugabo n'umugore turi kumwe na Uwamariya Fiette ndetse n'umugabo we Tuyizere Felix. Aba bantu bafite ubuhamya bashaka kutugezaho kugira ngo tubumve tubaho umwanya ariko batuye mu murenge wa Gatsata bakaba bafite ibyo bashobora kuba bakora bagiye kutugezaho bagiye kutubwira ubuzima bwabo barimo uyu munsi mu muryango wabo uko babanye hagati y'umugabo n'umugore ese ubuzima bwabo buraryoshye ese hari aho bushaririye nibyo rero bagiye kutugezaho muri aka kanya kaduhereye kuri Uwamariya Fiette. Fiette turakubona umudamu ukiri mutoya ese wowe na Felix mwamenyanye mute? Njye na Felix ukuntu twamenyanye nabaga mu rugo ni Nyanza mu majyepfo ubwo tuza kumenyana kwa kuri nyina najya ku ma YouTube bakamenyana niko twamenyanye nyine biba ngombwa kaza mu rugo turamenyana biba ngombwa ko tubana ariko ni amasezerano dufitanye. Bivuze ko wowe na Felix mwahuriye kuri social media ninde watangiye kwandikira undi duciremo muri makeya uko urukundo rwanyu rwatangiye aho nyine mwamenyanye nuko byagenze kugira ngo uyu munsi mwe mubane? Okay, priya ukuntu twamenyanye kuri YouTube na mfite telefone nyine nini kuri hanyuma umuntu ajya kuri YouTube nsangaho nimero nyine musangaho turandikirana kugira ngo ngombwa ko tumenyana ubwo rero njyaho tuza kwandikirana mbonyeho nimero ziwe arambwira ati nakwishimiye arambwira ati ngomba kubona mu rugo nkabona n'ababyeyi bawe. Nimero ziwe zibonye gute? Zari muri commentaires z'abantu yari yakoze ikiganiro bya bizi zari mu commentaires z'abantu kunyenzi bonamo ndavaneka nyine mwandikire numve nicyo bitangiye iyo commentaire mfite amatsiko yayo. Ukenjeye nanjye n'umuntu nyine wabinyeretse gutyo nanjye ntabwo nimbisobanukiwe neza mwateka ngo ushyire ku YouTube nkore ko kuntu wabona umushuti nyine nkiyunga nyine mukaganira ubanje gushyiraho igitekerezo nituyizere nabashyize igitekerezo avuga ati jyewe intego mfite ndashaka umudamu nanjye ubwo rero ngiyeho nyine gutyo ndabibona ndavuga no ke nitwahuza nari ubwo nyine turangije tumenyana gutyo nsanga na nimero ze ndamuvugisha turamenyana nyina aza kwifuza kugera mu rugo ndamwanika rero. Waba wibuka se icyo kiganiro icyo cyavugagaho? Ntabwo mbyibuka. Hashize igihe kingana iki? Haciyemo imyaka ibiri. Haciyemo imyaka ibiri. Tuyizere Fiette arakwandikiye? Yesi. Hanyuma wiyumvise gute umuntu utazi akwandikiye kuri YouTube ahabonye watanze igitekerezo kandi akubwiye ko yakubera umugore wabyumvise ute wabyakiriye? Nabyumvishije neza nabyakiye neza kubera yuko nari maje kubona amafoto ye nkabona ni umukobwa ufite uburanga bwiza ubwo nuko mbasha kwifuza kugira ngo menye iwabo cyangwa no kuza kuba umufasha wanjye kubera imirimo nakoraga ntabwo yanyemereraga ku kuba naba njye nyine no gutaha nkateka cyangwa se nkakora imirimo runaka kandi natashe nananiwe. Iyo mirimo ukora cyangwa se wakoraga ni iyihe yashoboraga gutuma uvuga uti igihe tuyizere sishobora kuba njyenyine nkeneye umuntu ntahamusanga? Iyo mirimo nakoraga ku murimo wa Daso twabonanye njye nkora umurimo wa Daso ubwo ni sekirite Daso Daso irasobanuye district administration sekirite support organ muri Nyarugenge district umujyi wa Kigali. Nuko nguko twabonanye ubwo na naye magingo na n'ubu turacyabana. Twamenyanye mba mu rugo iwacu na kazi nari mfite ko gukora nafashaga ababyeyi mu rugo ubwo nyine biza kuba ngombwa nkuko yabivuze ko turabana kugira n'iyi saha mu isaha nta kazi mfite ariko narakigeze nza kuvamo ngiye kubyara ariko umaze kubyara abana bamaze kwigira hejuru. Bivuze ko mwamenyanye ufite akazi?
aha twamenye na kazi mfite hanyuma nyuma akazi tumaze kubana naje kukabona igihe wakoraga umaze kubana na Twizera nakoraga kazi ka security yego naje kuvamo ngiye kubyara ariko maze kubyara kugeza ni isanda cyashakisha akazi na kazi ndabona ukuntu byagenze ntabwo twasezeranye ako turi kubiteganya ubwo akazi ko naje kukabona nyine tumaze kubana niwe wakancakiye niwe wamfashije kugashaka ko nago nari mbisobanukiwe no muri kigali nago nimasobanukiwe niwe wamfashije kugashaka nakomeje kugerageza ndakora na vemi ndifite amezi 9 urabizi impanga ziravuna numvaga naniwe mva wabyaye impanga yego ubyaye impanga ufashe icyemezo cyo kuva ku kazi umugabo arimo arakora akazi k'ubudaso byari bimeze bite ntabwo ubwo buzima bwari bworoshye ntabwo ubuzima bwari bworoshye navuye ku kazi biba ngombwa ko njya mu rugo ndabyara aramfasha mu bushobozi bwe urabona amafaranga ahembwa no kwishyura inzu no gukemura ibindi bibazo ntabwo biba byoroshye nyine amafaranga bari makeya ariko yaramfashije mu bushobozi bwe Felix byari impanga kuri wowe byari bimeze bite abantu benshi iyo babyaye impanga barishima ni umugisha kubyara ariko none ibaze iyo Imana iguhaye umugisha navuga ngo winyongera biba ari ibyishimo wabyakiriye gute kubona Fiat yabyaye impanga kubyara impanga nabyakiye neza kandi kubyara n'umugisha abana n'umugisha umudamu yagiye kwa muganga bakwipimisha atangira bavuga ngo muri kogarafi ngo ni babiri ariko ntikwabishyiraho ntikwabyemera yuko ari babiri tugira ngo ni ukubeshya kwa kundi kwa ekogarafi turategereza tuza ko kujya kuri point ya nyuma ngiye kubona mbone yabyaye kubyara kwe biradushimisha cyane noneho kubera nta babyeyi mfite muri Kigali naje inaha ngaha ariko ari akazi kanzanye ubwo Imana iza kumpa umugisha nza kubona inshuti zanjye nkeya zigenda zimfasha guturuka kwa muganga kugenda nkagera mu rugo na n'ubu baracyamfasha ariko hari intege bagiye bacika kubera yuko ntabwo wafashe umuntu rimwe ngo ufashe kabiri umuntu nuko mwamaranye igihe gitoya umugore ahita asama mwatubwira muri icyo gihe nakwita njyewe nk'ukwezi kwa buki uko mwari mubanye uko mwari mubayeho n'igihe mwari umugore yari atwite mutegereje abana noneho baje no kubabwira ko ari impanga tunyujije muri ubwo buzima ndibaza ko umuntu urimo kubareba nawe arimo aribaza ati se abantu bahuye bataziranye bahuriye ku mbuga nkoranyambaga birashoboka ko bashobora kubana bakabana neza birashoboka ko bashobora kubana bagakundana noneho urumva n'akazi mwakoraga hajemo abana b'impanga muri make iyo shusho y'ubwo buzima cyane cyane ishusho y'ibyiza y'ibyishimo mbere yuko tuza kureba mu buzima umugore atarimo gukora mu buzima Twizera ukora wenyine mukeneye no kugaburira abana babiri tubanze uduhe iyo shusho y'ibyishimo hagati yanyu nk'abantu mwari muhuye mutaziranye ibyishimo byabaye byiza cyane yamaze kubyara ndabyakira nta kundi kuntu nari kubigenza mu rugo aho ngaho ubwo nabaye nk'umugabo mpagarara kigabo aho ngaho ndakora kandi nkaza muhahira nyine nk'uko bikwiye mu by'umugore agomba kuba agenewe imyenda ndagura nuko nguko byagiye bigenda naho ubuzima bwo umudamu we naramwishimiye nta n'ubu ndacyamwishimira nta kibazo ikindi dufitanye iyo tukimara kubana twabanye twese twishimanye bitewe n'uko yari yarambonye nanjye namubonye nta kibazo nigeze mbigiraho twabanye twishimanye kandi tubana neza kugeza ubwo dusamye aravuga ati nkeneye umwana turasama
ni haza umwana haza imanga ubwo haje abana haza imanga ngo najya kwipimisha nyine ambaga ko mfite imanga turabyakira neza kugira n'isa nta kibazo dufitanye mu rugo fiete societe turimo kenshi yo bumvise ko umukobwa ari wateresa umuhungu hari ukuntu bamutekereza waba warabyibajije ukavuga uti njye mfite uburenganzira bwo gutereta umuhungu nabonye ko ashaka umugore mfite uburenganzira bwo kumubwira ko namubera umugore cyangwa se hari ukuntu wagize inkomanga ku mutima ukavuga uti ibi bintu ntabwo ndi bugaragare nabi byakugendekeye gute njyewe ukuntu byagenze nkimara kumubona kuri YouTube mara kuganira naramwishimiye koko havuga ko akeneye umugore ndamwana nange nakubera umufasha ngiye bitewe n'ubuzima naciyemo butari bunyoroheye kuva ndi umwana kujya nshatse umugabo nago ubuzima naciye umugore bunyoroheye nawe arabuzi cyo kintu cyatumye mvuga ni nakubera umugore bitewe n'ubuzima naciyemo yego mu by'ukuri nago nari mfite aho kuba nari mfite umubyeyi umwe nawe nago yari yishoboye ubuzima bwari hatari namwana ubwo rero nakubera umugore tugafatanya bitewe nuko nene aho nasanze ibibazo bya bihuye n'ibyanjye ndavugana ko ntitwahuza muti imana yaduhaye umugisha kubyara abana b'impanga nibyo turababona ariko se ubuzima bwo kurera abana b'impanga mu kazi k'ubudaso n'umugore utarimo gukora mubayeho muti muri make biraborohera oya ntago bitworohera mu by'ukuri kuba mu buzima bwa bwo muri Kigali murabona n'ibi ibyo kurya ibintu byarahenze byaruriye ntabwo byoroshye mu mafaranga iyo mpembwa nk'ibihumbi 70 ntabwo nabasha ku ntabwo byabasha gutunga urugo ngo byishyure inzu kandi binatugaburire kandi ngo tugere ku iterambere binatwambike abana murabona impanga murazizi zirarushya n'umwana umwe ararushya namwe muri ababyeyi murabizi nuko nguko umuntu aba akeneye ubufasha ese fiyete wigeze utekereza gushaka nk'akazi ngo ufatanye na Tuyizere kurera abana babiri n'ubwo buzima nyine nyuma tubwira gukodesha inzu muri Kigali uyu munsi ibiciro ku masoko birahenze waba warigeze uvuga uti abana b'ubu bamaze konka bimaze nanjye kuruhuka umugongo reka nongere nshake akazi narabitekereje ndagomeza ndashakisha n'isana akazi ndabona mu by'ukuri koko biragoye kuba umuntu yarera abana babiri mu buzima umwe ari gukora kandi nawe akuzuza amafaranga makeya buriya amafaranga ari munsi y'100,000 mu mujyi wa Kigali twese turabizi ko ntabwo byoroshye none se Tuyizere mu bisohokamo gute we na Fiyete mutubwire mwembi mubasha ku abana turabona ko bafite ubuzima bwiza mubasha mubigenza mute ukuntu tubigenza hari ukuntu mfata nk'ayo mafaranga noneho wenda nkishyura inzu nkaza guhahamo nk'ibihumbi nka 20 ubwo andi yo yo guturuka nko ku ruhande wenda niba nahashye nk'ibishyimbo intuza nkahinduramo imboga ubwo uburisho buturuka nko kuri uwo mubyeyi w'umudamu wanjye bita Fiyete nanjye bikazagera igihe uwanjye nawe yagira utwo yeza nk'utujumba se akareba ukuntu yanshyirira mu gafuka akabasha gushyira ku modoka akabitegera umuntu akaramuka kabiri gutyo muri make niba mbyumvise neza ababyeyi banyu babona ko ubuzima burimo butoroshye
bagahitamo kuba hari ikintu bohereza ariko se ikintu kirahagije ese mwebwe iyo mutekereje mubona icyerekezo cyangwa se aho muri mu mugana umuntu niki cyabafasha kugira ngo ubashe kurera abana ko mu gihe gitoya ubu bagiye kuzuza umwaka nyuma y'imyaka ibiri baratangiye ishuri nabwo n'ubundi bushobozi bisaba iyo mwebwe amaso yanyu arimo kuberekeza ahantu mutegura iki kizabafasha kurera aba bana ese ni ikihe cyifuzo mugira mu mutima icyifuzo tugira nko mu mutima buriya umuntu hari igihe wenda abafite wenda nka ka saving wenda ku kwezi wenda nk'ibihumbi wenda nka bitatu se cyangwa bibiri ubwo tukavuga ati ukundi kwezi nimbona yandi bitatu bikaba bitandatu nzagira gutya norore nk'agakoko cyangwa se nako kaguru bese ariko kubigeraho nabyo ntago biba byoroshye nta kuntu umuntu yaguriye nkongo cyangwa se iyo iryo tungo abana bakaburaye nabwo ukagurisha buri hari igihe mwigeze se kugerageza korora hari igihe twigeze kubikora turakorora agatungo tumaze gukorora ako gatungo tubona ubuzima bubaye bubi cyane aho dukorera aho ngaho mu mujyi wa Kigali naho tuba ako gatungo turakagurisha ubwo duhita dusubira inyuma n'ubundi nuko byagiye bigenda naho hari igihe umuntu ageraho akavuga ngo wenda agiye kugira gutya kuba nk'uteye imbere ngo agaragare nk'abandi wenda abe nk'ujya gutera imbere agaragare nk'abandi mu murongo w'abandi kagira gutyo ugahura n'ikibazo cy'inzara ugahura n'ikibazo cy'inzu kwishyurwa ibintu nk'ibyo ngibyo ubwo niyo mpamvu umuntu aba agana inshuti n'abavandimwe kugira ngo babashe kugira uko bamufasha mu bundi buryo murabyumvise umvise urukundo rwabo umvise uko biyemeje kubana uko bashimanye bakabana hanyuma n'Imana ikaza kuba umugisha ikabaha abana babiri n'impanga umvise kandi ko ubuzima muri iminsi irimo burimo kubagora urera abana b'impanga uhembwa 2000 byinjira mu ngo byonyine kandi mu mujyi wa Kigali ugomba gukodesha inzu ugomba gushaka ibyo kurya mu by'ukuri ntabwo ari ibintu byoroshye niba babitwemereye twaza gushyira nimero yabo hasi ku kiganiro hanyuma wumva akozweho ku mutima akaba yabahamagara burya n'agafuro yakose gashobora kugira akamaro ushobora kubona ikiro cy'umuceri ushobora kubafasha kwishyura iyo nzu ushobora se kuvuguti njyewe ndabona amata y'abana icyo wabona cyose Imana yakigeramo umugisha tuyizere na Fiyete se muremera ko nimero yanyu twayishyira kuri ikiganiro cyacu nta kibazo murakoze reka rero tubashimire mwebwe mwabanye natwe muri iki kiganiro murabibona ko abana bananiwe ntabwo kandi dushaka gukomeza kubona abana barira cyane ko twanagerageje no guhisha amashusho yabo ko ntabwo twebwe nka Family Magazine twemera ko amashusho y'umwana ukiri mutoya tuyerekana kuri sikomeza televiziyo yacu kubera ko umwana aba afite ubuzima bwe buri imbere dukora ibishoboka byose kugira ngo tumuproteje no mu gihe cye kizaza mu myaka y'izaza amashusho ntazapfa n'umwe kugeza akuze akaba ari we wenyine ufatira icyemezo turabashimiye rero mwebwe mwabanye natwe.